Reka nizere ko mumeze neza cyane mwebwe mudukurikirana hano kuri bikorwa official. Nibisanzwe uyu ni wa mwanya w'amakuru abagezweho mu ruganda rw'imyidagaduro ikaze. Chris Ize ategerejwe mu bitaramo bitandukanye mu bihugu by'i Burayi. So iyi nkuru tugiye kubagezaho turayikesha ikinyamakuru Inyarwanda. Bugingo Bon wamamaye nka Junior Giti amaze iminsi mu bihugu bitandukanye byo mu mugabane w'i Burayi mu rwego rwo gutegura ibitaramo umuhanzi we afasha mu muziki. Chris Ize azahakorera mu mpera z'uyu mwaka wa 2024 ndetse no mu ntangiriro za 2025. uwo ni manager Junior Giti. N'urugendo Junior Giti yakoze abisikana na Chris Ize, kuko Chris Ize nawe aherutse mu mujyi wa Paris mu Bufaransa mu rugendo rwari rugamije kwagura umuziki we no gusura umukunzi we utuye muri Poland. Iyi nkuru duheruka kwibagezaho ubwo Chris Ize yajyaga gusura umukunzi we uba muri Poland. So Junior Giti yabwiye ikinyamakuru Inyarwanda ko yanyuze mu bihugu birimo Ubufaransa, Ubudage, Poland ndetse no mu Busuwisi, hose agamije kuvugana n'abasanzwe bategura ibitaramo bahabarizwa. Yavuze ko bagiye gukora ibi bitaramo bibanze cyane ku mijyi isanzwe ibarizwamo abanyarwanda benshi. Mu magambo ya Junior Giti yagize ati ni byiza ko nkanjye manager negera abasanzwe bategura ibitaramo tukavugana, aho kugira ngo babe aribo bazaza kunyishakira kuko baguhenda iyo baje kukwirebera. Uyu mugabo Junior Giti washinze Giti Business Group yavuze ko kugeza ubu imijyi bamaze kwemeza igiye kuzakorerwamo ibyo bitaramo hari Paris mu Bufaransa, Brussels mu Bubiligi, Hanover mu Budage, Warsaw muri Poland. Ariko kandi avuga ko mu gihe kiri imbere bazatangaza amatariki y'igihe ibi bitaramo bizabera. Reka mvuga ati wow, congratulations, kuko ni great, ni big achievement cyane kuri muhanzi Chris Ize. Ubundi n'ubwa mbere Chris Ize azaba akoreye ibitaramo ku mugabane w'i Burayi. Ariko kandi muri iki gihe Chris Ize ari kwitegura gutaramira mu gihugu cya Uganda, afite igitaramo kinini cyane. Iki gitaramo ni urugendo ashaka kubyaza umusaruro akarangiza n'imishinga y'indirimbo afitanye n'abarimo Shiba Karungi, Levex Sowan ndetse na Azawi. Aba bombi bemeranyije gukorana indirimbo na Chris Ize ubwo bari mu Rwanda mu bihe bitandukanye, ndetse n'indirimbo ya Chris Ize n'uyu Levex Sowan iri gukorwaho mu buryo bw'amajwi na producer Prince Keys muri studio ya Hybrid Music. Ni ubwa mbere Chris Ize azaba akoranye indirimbo n'abahanzi benshi mpuzamahanga. Ariko kandi muri iki gihe agezweho cyane binyuze mu ndirimbo zirimo Sekoma Bana yakoranye na Shafi ubarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'izindi zitandukanye. Chris Ize ari gutegurirwa ibi bitaramo i Burayi mu gihe ari kwitegura kuririmba mu gitaramo cya nyuma cya MTN Wacu Muzika Festival kizabera i Rubavu. So guys, ayo niyo makuru yaragezweho mu ruganda rw'imyidagaduro. Tubashimiye ko mudukurikirana muri bench, naho mu zindi nkuru ziri buze gukurikiraho. Bye.